nicyo kintu njye mvuga ku muntu w'uyu munsi umuntu mushobora kubanuka mugirira neza imyaka 30 umunsi wonyine umwe ugatuma ibyiza wakoze mu myaka 30 byose bisibangana cyane da kuba Vestine ahisemo gushaka kuba Vestine ahisemo kudakomeza kugira natureli akishyiraho akamenshi ahindutse ikibazo kandi ngewe ubusindi ikibazo kuri bo nakizaho amamenshi nkashyiraho n'amaherena sibyo rero uyu munsi iyo mba batekerezaga ukuntu abantu wenda bayobotse n'idini bagendeye ku ndirimbo za Dorcas na Vestine noneho bakavuga bati ibyiza yarakoze muri iyi myaka yose niture ku mwana ajye kwiyubakira urugo ariko ubundi nanone tubahaye ikaze mu biganiro byacu kandi turababwiye ngo amahoro n'imigisha Imana itanga amafu n'amafaranga bibafubike badi ndetse na mama Minyoni ubicaye imbere nagahora gahanze rero nimba utameze neza nakubwiraga ibintu bizaba sawa ngewe nitwa City Hunter nshaka kumenya ikintu bamvuzeho Aminyo umeze neza ndakomeye hagati aho ngo baravuze ngo arimo arasa neza ngo arasa neza ngo yambaye neza ari kuri Saint Valentin umunsi w'abakundanye umeze gute rero meze neza ibise ni Saint Valentin wapi ngo ubundi umutuku ni mwiza ntago ndi bubisobanure cyane ariko umutuku ni mwiza wawubwira n'abantu badukurikiye bajya nkanjye mpfa kwigurira nkiyambarira mpfa kugura ukiyambarira simba nzi ngo byagenze gute umutuku ufite ukuntu ari mwiza tuzabivuga ikindi gihe twaje kuvuga amabara ibintu rero ni sawa rero nabonye iwawe muri views zawe nyeya nabonye abantu ariko bajya kwamamaza bari gushaka nimero za City Hunter sha bahawe umuntu wakaniye City Hunter no hariho abantu bagukunze cyane baravuga ngo mbega umusore mwiza ngo ubusengo baguteye indobo bashingiye kuki ibintu nk'ibyo ngibyo ngo mbega kunaseka neza ubundi City Hunter usibye guseka neza kuba yitonda ni n'umukozi cyane umuntu ufite iyerekwa agende no kukira kiganira atera gatoki ubundi ibintu bicemo neza ufite iyerekwa ritambutse muranga bamuha amafaranga sinatanze nimero baraguhamagaye muntu wamamagaye suriya muntu wasabye nimero kutataguhamagara di yagenze gutera uriya mutyara rwose naguhamagare ya namamagare nanjye nsore save the date rero save the date zasohotse nabonye save the date yasohotse ya Vestina ubu ibintu bimeze neza mu kwa karindwi muhungu wo kwa Tarawore tugomba kubyina abayombyi rero noneho bagiye guteza ubu hagiye gusohoka ibiganiro ibimugira inama ibimutuka ibimuhana ibimubwira ko bari barishimiye ko yabivuyemo ibimubwira ko inda yavuyemo none ko agiye gushaka inda yara shamana ariko kuki bavuga abantu koko bakabakomeretse uriya mwana w'umukobwa ubundi yabatwaye iki bamuretse amahitamo ye ko araye abazana amajwi ya Yegisi abazana amajwi y'abayegisi abazana amafoto y'abagore abazana amafoto ngo y'abana bantuza bandedi haryo wa mugabo yitwa nde mugabo wa Vestine yitwa Ndera ko tumwibagiye umuhungu wo kwa Traore ni izina rivugitse ry'Ikiburokina Faso ariko ko byagenda kose ni umukwe wacu uriya ni umukwe w'igihugu n'ukuri umukwe w'igihugu n'umukwe w'itorero Vestine amahitamo ye yarayakoze Vestine yamaze kugera mu murenge ahasigaye iby'urusengero mutuzi ku rusengero bavuga ngo yavuye ku idini nawe akavuga ati ngewe rwose ibyo by'amadini simba mbyitayeho aho uyu mwana ntabwo umuvumo w'itorero wazamukurikirana nkamwe mumenyereye kubaka ingo mukaziherekesha imigisha y'ibiganiro n'imuguho wowe ubifata gute ubyumva gute rero abanyamadini bavumanye n'ubundi ntabwo baba ari abakristo bati yabaye igicamuke bakaguca bakagutengarega baba bakuvumye reka mbabwire buriya n'ubu umukristo ntuzavumane kuko nta cyiza cyo kwatura ikibi ku muntu uyu muntu yaremwe n'Imana nk'iyakuremye rero kubera ko washinze idini ryawe ukaba warashinze idini ryawe ukifuza kubona n'abayoboke
niba umuntu agiye aho kugira ngo umukurikize imivumo mukurikize imigisha kuko igihe yari ahari hari icyo yakumariye. Ni kimwe n'undi muntu wese muhuye mu buzima City Hunter. Niba njyewe nawe twarahuye muri ubu buzima nidutandukana aho kugira ngo dutandukane ngutuka, aho kugira ngo dutandukane ngukurikiza imivumo, nidutandukane niturangiza nidushake tunaceceke tunabiceceke, kubera yuko wahisemo kunta cyangwa njyewe nahisemo kukwanga, kubera izihe mpamvu ngomba kugukurikiza amagambo. ahubwo na Vestina navuga ngo abo banyamadini nibirinde kumukurikiza imivumo, kubera yuko Uwimana itavumye ntajya avumika. Yego, icyo cyo ndicara nkagihamya. Buriya imivumo ndabyemera kwibaho, n'umubyeyi arakuvuma bigafata, ariko iyi Imana itakuvumye nta muvumo uzagufata. Cyane cyane ko buri muntu wese ni ikinege imbere y'Imana. Iyi Imana ibizi neza ko nta kosa ufite, nta cyaha urimo, uwakuvuma wese ntago byagufata. Ahubwo birangira umuntu ari kukuvuma ariko kukohererezaho imigisha. Imigisha iri kuza ngo uko abanzi baziyongera, ibintu nk'ibyo ngiye uko imigisha iziyongera, niko imigisha iziyongera. Uko imigisha iziyongera niko n'abanzi baziyongera. Rero nshuti yanjye, uravuma umuntu Imana itavumye, uravuma umuntu Imana yatunze inkoni, ahubwo bishobora kurangira imivumo iguhindukiriye. Simvuze ko wenda yahindukirira iryo dini, oya ntibanyumve nabi, ariko nimureke umwana akora amahitamo ye banamushyigikira, kubera yuko iki kintu nzakivuga kandi nzakomeza nkivuge. Urukundo ntirureba idini, urukundo ntirureba ubwoko, urukundo ntirureba uturere, urukundo ntirureba amashuri, urukundo ntirureba imitungo. Urukundo ni urukundo, kandi imbaraga z'urukundo ziruta cyane izindi mbaraga zose zibaho. Umuntu yagukunze City Hunter, yego, icyo bakora cyose nta cyamugukuraho. Umuntu yagukunze naho waburi ikisi, nago tujye tubona ubukwe bw'umuntu ugenda adafite amaguru cyane rwose, ariko agakorana ubukwe n'umuntu uhagaze n'amaguru yombi. Ntago tujye tubona ubukwe bw'umuntu utagira amaso ariko akabukorana n'umuntu ufite amaso. Rero umuntu wagukunze nta kintu na kimwe cyamugukuraho. Urukundo nta kintu rureba. Rero umuntu unkurikiye muri aka kanya, Vestina amahitamo ye nituyamwemerere. Ariko nanone mama Minyo, tukiraho kugira ngo tuhavire rimwe, amadini amwe n'amwe harimo n'iryo Vestina yasengeragamo, iyo baguciye ari no mpamvu navuze ngo ni umuvumo. Kandi burya nta muvumo urenze kugutangariza imbere y'abakristo ku munsi w'igaburo paruwase yateranye bati umukristo uyu n'uyu bitewe n'imico ye yaciwe mu itorero. Iyo umuntu yaciwe yabaye igicamuke ni nk'ikivume. ariyo mpamvu bavuze ati amadini cyangwa aba bayobozi b'amadini nabo basigeho, kandi nanone bakagendera kuri doctrine ivuga ngo ikiboshye mu isi no mu ijuru kiba kiboshye. Icyo kintu kikaba kigiye guherekeza uyu mwana w'umukobwa akagenda bata ariko se akagendanamo gushidikanya. Ariko rero shaho reka mbabwire, kubera inyungu zacu kuri iyi si, rwose babyumve neza, inyungu zacu kuri iyi si zizatuma dukora amarorerwa. Vestina yari umuntu uzwi, kwitwa ko asengera muri ADPR byabaheshaga agaciro. Iyo ni inyungu bari bafite kuri Vestina. None Vestina avuye muri ADPR bamukurikije imivumo, aho kugira ngo bamutwereraho, aho kugira ngo bamutwerere. Torero ryari rinungu. Nicyo kintu njye mvuga ku muntu w'uyu munsi. Umuntu mushobora kubanuka mugirira neza imyaka 30, umunsi wonyine umwe, ugatuma ibyiza wakoze mu myaka 30 byose bisibangana cyane. Kuba Vestina yahisemo gushaka, kuba Vestina yahisemo kudakomeza kugira natireri akishyiraho akamenshi, ahindutse ikibazo. Kandi njyewe ubusindi ikibazo kuri bo nakizaho amamenshi nkashyiraho n'amaherena, sibyo? Rero uyu munsi iyo mba batekerezaga ukuntu abantu wenda bayobotse n'idini bagendeye ku ndirimbo za Dorcas na Vestina, noneho bakavuga bati ibyiza yarakoze muri iyi myaka yose nitureke umwana ajye kwiyubakira urugo. Ariko
ariko ubundi abantu mwe ko ari byo njya mbabwira babituye Shahidini uzajya ku isoko uvuga ngo ndi uw'idini niri baguha ikiro cy'ibirayi. wa mugabo wemenya bamwita Idirisa ndamwibuka Idirisa yego ndabyibuka sibyo uyu munsi ubu uzagenda uvuga ngo ndi umukatolike rwose ninahageze shaho wa mukatolike nahageze bampereza ikiro cy'inyama reka hanyuma ikindi ndi kubaza aba banyamatorero baciye Vestina kubera ko ashatse umugabo utari wo mu idini ryabo kuki abo mu idini ryabo batabaturiraho imigisha uyu munsi ntitubabone muri divorce kuki abanyamadini turi kubabona muri divorce bavuga ko ushatse umuntu utari wo mu itorero ryabo aba ashatse umunyamahanga badahuje uyu munsi ni ukuvuga ko nta bantu bo muri ADEPR bari muri divorce uyu munsi nta bantu bo muri ADEPR bafite ingo ziri kugurumana ku rwego rwo hejuru uyu munsi nta bantu bo muri ADEPR umugore ari umwadeperi n'umugabo ari umwadeperi bose ari n'abaririmbyi cyangwa umwe ari diyakono undi ari umuririmbyi uyu munsi bari mu miguruko yo ku rwego rwo hejuru ndetse batabaje n'umukuru w'umudugudu itorero ntirijye kubafasha ubu Vestina nibo babonye bagomba kwituniraho ariko reka mbabwire buriya bajya bavuga ngo umukobwa ni nyampinga kandi aho ashatse aba ashatse amaboko iyo bemerera Vestina akagenda akajya kubashakira amaboko hariya hirya ko numva birwa bapfa amafaranga n'amaturo aho ntiyari kuzabakurirayo n'amaturo atubutse akayabazanira kabati mwana wacu turamushyigikiye umukobwa ni nyampinga nshuti yanjye ntabwo umukobwa ategetswe gushakira hanaha niba rero umukobwa ari nyampinga nitumwemerera ubwo bunyampinga bwe hanyuma akora icyo agomba gukora sibyo umukobwa ntahahejwe gushakira kandi urukundo ni rwo rwa mbere mu bintu byose hanyuma rero muri ino minsi bishobora kuba bitameze neza cyangwa we akaba anameze neza wenda abantu ari iby'abapaparazi yego aho ugasanga afite puresha ariko uko nabonye kuri iyi si y'umuntu akuvuga ntiwaburamo akantu ka puresha kaguca arenjinga mu mutwe iyo umuntu akuvuga buriya abaguhemukiye inama rero twakitangira kuri uyu mwana w'umukobwa we wafashe umwanzuro niyo mpamvu uyu munsi turi buganire ibiganiro bibiri hari undi we wanze gufata umwanzuro bitewe n'imico ati nge nzasambana abantu baze gukurikira aho ngaho ndaza kugusaba ibitekerezo tuvuge ngo ibi turabyita iki noneho ariko tubanze turangize ino shize ya Idirisa na Vestina yego twagiye inama z'ababyeyi ndetse unasaba n'abandi babyeyi baba bamukunda ubukwe n'abantu n'amafaranga bashobora no kuba twumva mu itangazamakuru ngo ashatse umukire kandi buriya Vestina yaranakeneye amaboko n'ibitekerezo by'abanyarwanda uyu munsi na Bill Gates niwe wiswe umukire ku isi uyu munsi ashobora kuba yarasimbuwe n'uwo bita Bezos bose ni ababiliyoneri baracyashakisha nta mukire uba kuri iyi si icyo ndicara nkanacyemera 100%. Sitante se abantu banyuye kwita umukire njyewe niyo ngeyo bakoresha igiterane gihita gitangira abantu bose bagahita baza kugusuhuza kandi bakaza kugusuhuza bakubashye ku buryo bukomeye batumukire yahageze uturutse Kigali shabyihorera buri muntu wese rero aba umukire bitewe n'aho ageze ariko kuri iyi si abantu bose babayeho bashakisha nshuti yanjye rero nk'umuntu ufite ubukwe aho kugira ngo dukore ibiganiro byo kumuserereza kumusenya no kumutesha umutwe nimureka dukora ibiganiro ahubwo byo kuvuga ngo nimutwerere uriya mwana mumushyigikire mwababyeyi mwe muvuga ibyiza mwabakuru mwe muvuga ibyiza mwabagabo mwe muvuga ibyiza hari abantu bicara abantu b'abagabo rwose akicara agaserereza umwana w'imyaka 20 akamuvugiraho akagira gute kandi imyaka yayikubye nka 3 we aba bagabo rero bakora bene ibi biganiro reka mbisabire ngo uyu mwana w'umukobwa ahubwo ni mu mutera ingabo mu bitugu muvuga ngo urarwubake rukomere iki nicyo kintu nabwira abadukurikiye muri aka kanya hanyuma nkabwira n'umuntu wese rwose abari mu itorero ryo yasengeragamo iryo torero numva ngo ryamuciye batari abanyedini abatari abanyedini mw'abantu mwe ntimukajya muba abanyedini abantu indirimbo ze zifasha abantu muri iryo torero mwese ni ukuri mutari abanyedini nimutwerere Vestina munamushyigikire muzaye no kumutahira ubukwe ntiyabintumye ariko muzabikore
muzabikoresha muhesha Imana icyubahiro. Umuntu ufashwa n'indirimbo za Vestine na Dorcas ni ukuri hagarara gitwari uhagarare kigabo uvuga uti iyi ndirimbo yarafashije, ibuye ryo kwizera yarafashije, n'ibindi hanyuma nurangiza uvuga uti Vesti umusengera umubwire tuzagira urugo rwiza, urugo rw'umugisha, urugo rugendwa, urugo rufite amatungo, rufite ubutunzi, urugo rurimo buri kimwe cyose, urugo rurimo amahoro, rurimo kwizerana, rurimo urukundo, rurimo imbabazi. Kuko mu rugo ibyo bintu uko ari bingahe mvuze bibaye bitarimo hari igihe havuka utubazo nyine. Urugo rugomba kubamo imbabazi, urugo rugomba kubamo kwizerana, urugo rugomba kubamo urukundo, urugo rugomba kubamo rukagira n'ibyo kurya n'ibyo kunywa n'ibyo gutanga nshuti yanjye. Ibyo ngewe nibyo nifurije Vestine, kandi hamubwira ngo uzagira urugo rwiza, uzagira urugo rugendwa na babandi abo bari kukuvugiraho nabo bakwirukanye mu idini, niba gusura uzabakire ndetse nibagira n'icyo bagukeneraho uzaba utanga umugisha, ntuzaba wimana umugisha. Njye nicyo nsabiye Vestine. Vesti uzaba utanga umugisha, ntuzaba wimana umugisha. Amen. Yego. Ya nanone ni ibyo ngibyo kuri Vestine, kereka nimba hari ikindi rubwibuke, ariko nanone mu minsi yashize naravuga ati nimbona mama Mignone iki kintu tuzakiganiraho. Meruka kubona uganira buriya Ribu n'abana beza ibiganiro by'ababyeyi nk'amwe barabyumva bagakuramo bagakora ubugenzuzi bakanakuramo inama. Yego. Iyo basanze byubaka barabishyigikira, iyo basanze bisenya barakurikirana bati wa muntu ukora ibiganiro bibi oya barakuganiriza, ntuzongere bakakuganiriza. Barakuganiriza cyane, uraganira ati Jackie akwiriye urukundo, abantu baramwegera harimo n'abakozi b'Imana. Shana uzi ko nakoze icyo kiganiro mvuga ngo Jack akwiye urukundo. Ni ukuri ko Imana baramwegereye kandi urukundo ararubona. Agaruka ari umukobwa mwiza. Bucya mu gitondo yitereka ngewe ntago mbishima nka kuriya. Buriya reka mbabwire iyi si tubamo habamo umubi ukoresha ikintu bita public figures, aho umuntu aza agatondora n'abantu bajya babyumva babyitondere. Ngewe sinzareka gusambana, bituma nsa neza, stress zigashira. Ibi bintu bikwiriye abari b'i Rwanda ko ngo agahugu katagira umuco karacika. Shamana hari igihe Jackie mbere yuko nyuma yuko bamufunga harya nibwo yagarutse arira. Nibwo yagarutse arira avuga yuko yabuze urukundo, yabuze uburere, aranabatizwa, avuga ibintu byinshi cyane. Ababyeyi baramwegera, natwe twari twabisabye ngo ababyeyi bamwegere bamuganirize, nanjye nticyamumpa kamuganiriza, ariko aka kantu ko yavuze kaduciye intege nk'ababyeyi. Kaduciye intege umwana w'umukobwa ungana kuriya kuvuga ati sinzareka gusambana, akabishyira ku mugaragaro. Nko kubwira abagabo bose ati nimuze Jackie ndahari. Ubu ingo nyinshi zigiye kuhasenyukira. Yabivuze kuriya abagabo badakomeye bahita birukirayo, abagore babo bagasigara bagowe, abana babo bakabura za minervari, umuceri mu rugo ukabura. Ntago kiriya kintu nagishima, ahubwo navuga ngo abantu nibongere batera intambwe begere Jackie bongere bamuganiriza. Ariko nanone natwe dukora ku makamera, natwe banyamakuru shani tugira uko twitwara. Koko umuntu avuga ati sinzongera gusambana, warangiza ibyo bintu ukabipostinga. Ibinyamakuru bikomeye nyine bigira abantu bita ba chief editor, nta kindi baba bashinzwe. Kuki ibyo bintu batabikuramo, kuki batabyeditinga ngo babikure? Ama YouTube channel suko zagira ba chief editor editinga agahita bisora biriya ariko buriya reka nkubwire City Hunter nakoze ikintu kibi, bucye editinga wabuhemukiye. Kandi twese tubizi yuko niba ngewe nakoranye nawe nuko hari icyo uri bwinjize, nanjye hari icyo ndi bwinjize, sibyo se? Rero nk'abantu tugomba gukorana kandi tukazamurana. Ntekereza ko icyiza ari uko wamenya ko nakoze ikibi ukabimfashamo. Uyu munsi Jackie niba bari bumufate bakamujyana igitagata nkuko bamwe bari kubisaba, Jackie arabahombye. Gitagata hari yahabereye kujya kumuganiriza. Niba bari bumufate bakamujyana igitagata, Jackie hari igihombo arabagize. Nawe urabuhombye umuntu wazaga akagutwikira ngo no gutwika, kaza gatwika kuri channel yawe
abantu bose bakareba se urasugusebya baba pastor akantu kamwe gakuyemo byatuma channel yawe idakurikirana sha mujye mweditinga kubera ko birashoboka ibitari ingenzi bikuremo hari amakuru tudakwiye gusakaza ubundi kera bajyaga kandi nyine ako kana bavuze niko kaba kari bucuruze nk'uko ubizi oya reka mbabwire turacuruza ariko hari ibyiza tugomba gucuruza hari n'ibibi tutagomba gucuruza ubundi bajyaga bavuga yuko itangazamakuru ngo n'ubuyobozi bwa kane kuko itangazamakuru niryo rituma amakuru atangazwa ku isi yose biriya bintu hari abantu bo ku isi yose babibonye hari n'umwana wa hano hepfo wabibonye uyu mwana atangira yicara avuga ati mbese gusambana nicyo gituma umuntu asa neza akagira uruhu rusa kuriya agenda anasambana wenda ntibanamwishyure none hategereze ko uruhu rwe rusa neza arubure mwana we bakubeshye noneho uyu mwana abikora mu gitondo saa sita na nimugoroba agira ngo uruhu rwe ruse neza amaherezo azaba yaye noneho nyuma yaho azamenye ko bishyura n'amafaranga ikindi iyo umuntu avuze kuriya hari ingo nyinshi mubare ingo nyinshi ziba zigiye gusenyuka ko Jack ubu ngo nimero ze ziba zihari nimero ze zirahari rwose ziba ziriho rwose nta nimero za Jack buri wese wagikenera yayibona ubu rero babandi bose badakomeye ubu batangiye guhamagara Jack kugira ngo ajye kubakemurira ibibazo zango zirimo abagore bari barivumbuye Eretse kubwira abagore ngo ntimukivumbure ku meza ya gatatu ubu Jack araje abakoreremo rero shuti zanjye ngewe biriya bintu ntago nabishyigikira nta n'ikindi kintu navugaho kirenze icyo ngicyo ariko nashyigikira iyo mvugo rwose ariko nanone Jack ni umuntu ukurikira inkuru zimuvugwaho n'inshuti ze zikamuha link nihe nama wamuha nk'umubyeyi namubwira ngo Jack ibyo bintu ni ukuri byihorere bigabanye ntago ari byiza kwiyamamaza muri icyo gikorwa nuko nguko nabwira Jack nyuma yo kwiyamamaza nyine nubwo yaba bikora nta kindi kintu byonyine we yakora iki kujya hari umuntu uvuga ngo iyi kamere yarananiye oya nakomeza yegera Imana twari twashimye ko yari yatangiye kwegera Imana yatangiye gusenga nakomeza yegera Imana aho mama minyo umbabarire nimvuga gutya n'abantu badukurikiye bambabarire kuko burya uyu muntu udafite umubyeyi iyo agize amahirwe akabona umubyeyi wo mu mwuka niyikomeze ku babyeyi bo mu mwuka yari yahuye aho se si uburangare cyangwa bwa bamwe mu bamubatije kuko iyo umuntu akubatije urakurikirana nyine cyane cyane nk'uriya we bari bazi ko afite ikibazo kiri mentale n'uburyo n'imibereho n'ubuzima aho abakozi b'Imana bamubatije n'ababyemeje ntihaba harabayeho uburangazi bwo kudakurikirana nubwo abakozi b'Imana baba bafite akazi kenshi baba bafite abakristo benshi bagomba gukurikirana ntekereza ko niba barahaye Jack umwanya wo kumuganiriza nawe yakagombye kuba yaribonye muri abo babyeyi impande zombi twebwe twazivugaho Jack hari umurongo yari yatangiye kwinjiramo kandi yabonye ko wari wamugiriye akamaro nta n'ibibazo yongeye kugirana n'abantu cyangwa n'ubuyobozi nawe uwo murongo yagombaga kuwugendamo hanyuma ababyeyi rero bari babasha kumufata mu maboko nabo aho ngaho rwose ntabwo bakomeje gukurikirana umwana bagize ngo yaracutse kandi ntaracuka ntabwo igihe cyo gucuka kiragera yego nababwira rero ngo yaba Jack yemere yongere yegere ba babyeyi ababwira ati dore naratanye babyeyi nari narababuze n'ababyeyi bamubwira bati mwana wacu ko hari uko wari waravuye mu zindi ntama ukirukanka ntitubashe kugukurikira ngo ino twongere dushyire hamwe hanyuma umwana yongera asubire mu murongo nuko nguko ngiye nabitekereza nanone twashoje ariko tutabwiye abantu itariki y'ubukwe wayimenya itariki 5 z'ukwezi kwa 7 nibwo Vestina na Idirisa ibintu bizabasaba rwose udusaka tuzaba tweze cyane abanyamerika bazaba bari mu kintu bita sama ngo idolari riba ryisuka aba YouTube nabo views zaba ziguruka cyane rwose abantu nibatwerere nukuri bamutwerere bamushyigikire bamuvugaho ibyiza bareka kumuca intege urugo n'umugisha urugo nukuri ko Imana Vesti nugenda ugiye kubaka ufite gahunda yo kubaka urugo n'ijuru rito nukuri singiye kuvuga yuko urugo iyo wabishatse mwebwe mugiye kurwubaka iyo mubishatse murugira ijuru rito kandi iyo mubishatse murugira Gihenomu impande zombi mujye muganira
nubona uwo washatse yatanye umugaruzi neza n'urukundo wirinde kubizanamo ubushizi bw'isoni n'ubuhangange bwawe ahubwo mushyire hamwe ni ukuri urugo ruzaba ijoro rito kandi uyu mugabo tungana rwose azahabwe keya Vesti uzamuhe keya nubona babaye uririmba iriya ndirimbo nanjye mfasha ngumva mwana wanjye musanze aho uri ibintu nk'ibyo ngibyo yego yego ya mama Minyo ni akandi gakeregeshwa ngo twiganire ku musozo Imana ishimwe amen Imana ishimwe ni ukuri Sitiyanta nawe Imana iguha umugisha ndawakiriye iguhe buri kimwe cyose umuntu wakurikiye cya kiganiro twagiranye yarambwiye ati mukoze ikiganiro cyiza ati icyampa abantu bose bakagikurikirana yaciye mu gikara arabimbwira nawe ndamushimiye ku buryo bukomeye ubutaha tuzakora ikindi ni ukuri Imana ibikomeze kandi Vestine urugo rwiza Jackie nawe wongere witwararike wongere usubire mu murongo wari watangiye kandi mwese Imana izabashyigikira izanabashyigikira turabyizeye nge nitwa Sitiyanta mama Minyoni watanze nomero ya telefone abarundi ubwo bahaye amakuru baraje batsa mu bye turakwemera yego sha nanjye ndabakunda abarundi beza n'abanyarwanda n'abanyarwandakazi ni ukuri turabakunda mwese nimero zanjye ni 0788268382 hagati aho mbabwire ko mama Minyoni akora guidance and counseling arakugayidinga rwose akakubwira ati uyu mukobwa nimba ateye gutya mureke uyu musore nimba ateye gutya cyiza nuko wamureka kuko wazababara kandi nanone akanabagira inama akabaganiriza ati urugo rwubakwa gutya gahera ku meza ya mbere n'aya gatatu birangira urugo wabimenye neza nomero ya telefone yayitanze uri umugabo ufite ibibazo wabuze umuntu wakaturira waganiriza wikiyahura iyo nomero yihamagare ndabizi neza kutazaguhombera ciao ciao ciao